Iyo ugeze mu karere ka Huye mu ntara y'Amajyepfo maze ukagira mu gasantere kazwi nko ku Karambi wasanga urujya n'uruza rw'abana bakiri bato bavuye mu ishuri batakiga maze ukabona bari mu muhanda bagenda basabiriza abahisi n'abagenzi cyangwa se ukabasanga mu masoko atandukanye bari kumwe n'ababyeyi babo. Ubwo umunyamakuru BTN TV yinjiraga muri iri soko ryo ku Karambi yahasanze abana benshi abandi bacyambaye n'imyambaro y'ishuri. Ibyatumye umunyamakuru BTN TV yaganira na bamwe mu babyeyi bakorera muri iri soko maze nabo mwemera yuko ngo abana benshi bagiye bava mu mashuri ariko bitewe n'ikibazo cy'ubushobozi bukiri buke n'amafaranga igenda bakaga amafaranga ko wagize iminsi ntabwo ari ubungubu. Ntabwo ni ukuzamufasha nk'amwe w'abayobozi none se we yabigenza kuko nta bushobozi bafite. Ni ikibazo cy'ubukene abagiye bafite ko bameze baragiye kwiga noneho bariya rero ntabwo abakene nta bushobozi baba bafite urara yego ariko babonye ibikoresho bakabona n'ibyo bambara bajya kwiga. Abana bariga ariko biga bakeye kubera inzara nyine inzara irakaze cyane aho inzara ikaze n'ubundi natwe tuba twakaze tuza kubahahira rero tugasangana mu isoko nta kintu kirimo. Ibijumba byarabuze mironko y'ibishyimbo ni 200 none se umwana yajya ku ishuri akajya gusinzira mu ishuri. Aba baturage bavuga yuko ngo nabo batayobewe ingaruka ziba ku mwana wanze kwiga ngo ariko ngo mu bigaragara abana benshi bajya kuva mu ishuri muri aka gace ubu biterwa n'ikibazo cy'ubushobozi buke birimo cyane n'ikibazo cy'inzara dore ko ngo ari n'abajya ku ishuri maze ngo bakishyuzwa amafaranga menshi kandi ngo badafitiye ubushobozi. Nyine ubujiji bumwe buba bugiye burimo ariko noneho byagera no hahandi bavuga ngo ibyiciro ugasanga n'ibyiciro udafite rwose ni ikibazo cy'amakayi imyenda iniforume nta mwana bakwinjira mu kigo adafite iniforume amakayi bitewe n'uko harimo igihe ajya kwiga ugasanga ni wa wundi wo baba bakene akarya ku ishuri ijoro akaburara ubwo ngubwo bigatuma adasubira kujya kwiga. Hari abana benshi batari kwiga kandi ikindi cya kabiri ntabwo waba waraye ubusa ngo uzinduke woga amazi ngo ugiye kwiga ku ishuri se wajya kubona nta mafaranga mbese ubu naba mfite inote y'igihumbi nkayitanga ku ishuri umwana umwe akica abasigaye mu rugo ntabwo icyaruta nabihahira mu rugo bose bakasaranga kene natwe ntibatugire ubuvugizi tubona akazi nk'abandi bose se ko biterwa nyine n'abayobozi batari kuduvugiraza natwe ngo tubone imirimo nk'abandi bose niwabo ntabo bahaye inka ngo ajye kuvuga ngo bazagurisha iyo yabyaye bamubonere ibikoresho ngo ajye ku ishuri. Ibi ni nko guta umutwe ni nko kwirwa yihunahuna kubera ikibazo cy'inzara akazi nta mishinga ihagera izuba rirava noneho wareba ugasanga n'ibyiciro byadukubise hasi uragenda ugasanga abantu bamwe bajonjowe bagiye mu bya kabiri babateye inkunga abo mu cya gatatu nta bakene bari hasi bamwe ugasanga inkunga ntizibageraho ugasanga abana babo ntabwo babona ibikoresho abandi babibonye. Ku murongo wa telefone umunyamakuru BTN TV yaje kuvugana n'umuyobozi w'akarere ka Huye Sebutege Ange maze atubwira yuko ngo iki kibazo bagihagurukiye ndetse ngo ari kugenda banakora ubukangurambaga kugira ngo ababyeyi basubize abana mu mashuri. Ni ubukangurambaga bukorwa buri munsi ko uruhare rw'umubyeyi nawe mu gushyigikira uburezi bw'umwana we ni ngombwa gukomeza ubukangurambaga mu babyeyi dukorana n'amashuri intonde z'abana ari abasi barabataragira ku ishuri bakamenyekana mu midugudu yabo bakabasanga kugira ngo bamenye ikibazo kirimo. Niba mwarakurikiranye ku munsi w'ejo hatangiye icyumweru cy'uburezi ari ugusura amashuri uko umwaka watangiye abana bari ku ishuri turabona ubwitabire buri hejuru ndetse ibigo byinshi aho twagiye tujya umubare w'abana urengaho bari bategereje ariko ntibikuyeho ko hari abana bataragera ku ishuri cyangwa se basiba. Ni ubukangurambaga rero ko umubyeyi nawe ubwo hari byinshi byakozwe n'uruhare rw'umubyeyi rurakenewe kugira ngo abana barusheho gukomeza. Leta y'u Rwanda ikomeza kugenda ikangurira abaturage gusubiza abana mu mashuri ndetse ikagenda inashyiraho n'amashuri y'ubuntu kugira ngo abana bose bige ndetse n'ikibazo cy'ubujiji kibe cyakomeza kugabanuka. Iyi ni BTN TV ngendi Mahoro Samsoni ahandi ndi mu karere ka Huye ndi mu murenge wa Kigoma mu gasantere ko ku Karambi ngendi mu ntara y'Amajyepfo.
Amakuru y'urupfu rwa Safari wasanzwe mu muhanda wa Biryogo ahazwe nko mu Kinyambo yamenyekanye ku mugoroba w'itariki 21 bishyira tariki 22 ubwo twahageraga abaturage agahinda kari kose bababajwe ngo nuko Safari apfuye urupfu rw'amarabira bagashimangira ko ngo yaba yazize inzoga yanyoye abandi bakavuga ko kuba atarafite umuryango wamwitagaho aricyo cyamuteraga ubusinzi ndengakamere byatumye atakaza ubu buzima Safari muzima umuntu muzima nyirugenda inkora gacupa ke muzima nkuko abandi bamuha gacupa kuba yanyweye agacupa yakankoga ahubwo abantu bakanywa ni benshi barushaga n'ubuzima bwiza no gukomera no guhagarara ibyo bintu bikunda kuba mwese murabizi ko umuntu atagira umuryango ni iki nkuko bigenda nyine abantu bakunda kunywa agatsima basangira kandi birabuze kuko hari abataborosa hari abatagira iki hari abatoga hari n'abanzi rega ariko ndaje nsanga arahariya araryamye hariya numva bavuga ko azize kunywa yanyoye nyuma aza kwitura hasi inshuro imwe ebyiri bavuga ko bamuzanye bamuryamisha hariya ubwo rero aryamye hariya bagira ngo arabyuka ntiyabyuka babona yapfuye baraza baranyeganyeza barareba kuko umuntu yabyuka babona ntabyuka babona umuntu yapfuye niko guhamagara rero nanjye ndaje nsanze umuntu yapfuye ubuzima bw'umuntu bugirwa no kurya no kunywa ariko ukanywa ibitakutera kuba wapfa nka buriya nkuriya wapfuye yishwe nuko yituraguye hasi kubera nta bwenge yari agifite ikintu cy'inzoga ni ikintu kibi cyane nawe urabibona kandi nubundi nta cyiza cy'inzoga inzoga ni kuyobya ubwenge inzoga ni kuyoborika gukoresha ibintu bibi ubundi inzoga ntabwo yagakwiriwe kunyobwa ku buryo umuntu asinda ubuse urabona aba basinze urabona ari bizima aba basinze ahubwo ubu bari buri aha ngaha rwose mana yanjye bari bakwiriye kujya babaha inzoga mu rugero aha kandi abaturage banenze imyitwarire bamwe mu bacuruzi babonye nyakwigendera amaze gutakaza ubuzima inzego z'umutekano zigafunga umuhanda bo bakifata ku gahanga babajwe n'uko ngo babafungiye bakabura uko bacuruza mu gihe intumbi y'umuntu yari igaramye imbere y'imiryango yaho bakorera urukundo ubwo rwagabanyutse nawe urabyumva iyo ubona umuntu yapfuye ukifuza gucuruza nta mpuhwe zirimo ubundi iyo umuntu apfuye baratabara noneho yababajwe nuko atacuruje gusa wowe urumva ari bizima kumva babazwa nuko atacuruje kandi umuntu yapfuye areba umurambo ku muryango we ubundi umuntu yarapfaga bagatabara n'ujya guhinga agasiba guhinga n'ujya gucuruza agasiba gucuruza agatabara mugenzi we none urumva ko urukundo rutangiye gukonja kuko umuntu yifuza gucuruza undi aryamye ku muryango ari umurambo Amakuru y'urupfu rwa Safari yaje kongera gushimangirwa n'umunyamabanga nshingwabikorwa w'aka kagari ka Biryogo Munyaneza Antoine aho yagize ati uwitabye Imana yitwa Safari ni umusore w'imyaka 29 ni umuturage wavukiye hano mu Biryogo asanzwe akora akazi gasanzwe ko ukarani afasha abantu imirimo itandukanye icyamwishe rero cyateye urupfu rwe ntabwo nakimenya ibyo byose bayiriwe mu gitondo azindutse ari muzima ndetse n'abamubonye ku manywa yari ahari hanyuma batanze amakuru bavuga ko yageze aha ngaho mu kanya nimugoroba ariko ananiwe cyane yicara hariya nyine mwamusanze ni ukwitaba Imana ariko ntabwo yaguye mu kabari ntabwo ni hariya mwasanze nyine twamugeze ari niho yaguye rero ngira ngo ntabwo nahuza rero urupfu rwa Safari witabye Imana nubwo nawe yakankwagaho ngira ngo n'ikindi nakongeraho ntanga n'ubutumwa ku bandi Safari ni umuntu warewe arabaswe n'ibiyobyabwenge akanywa koko abantu banamugira inama ngira ngo wabonye n'abavandimwe aha ngaha ntarya byanashoboka rero ko n'umubiri wananirwa akitaba Imana ngira ngo icyo twatangaho ubutumwa kuri bagenzi be cyangwa se no ku bandi bose iteka ryose uyu muntu anywa ibiyobyabwenge cyangwa se anywa inzoga nyinshi atarya nyira umubiri unanirwa umwijima urananirwa abantu bagombye gukorera amafaranga ye bakoreye bakarya n'ufata ku gacupa nuko nimureba akagafata ariko azi neza ko mu nda hari ikintu kirimo ariko sinemeje ko urupfu rwamwishe ari inzoga nubwo mbivuze kuko wabimbajije nk'uko n'abantu benshi aha ngaha bari kubiga bakomeje kubivugaho
ubwo rero ngera ngo icyo twasaba rero abantu kujya bita ku buzima bwabo nk'ubu ngubu Safari urumva ni umwana w'imfubyi yavukiye aha ngaha mu Biryogo ababyeyi bose bitabye Imana nta ngera ngo afite bashiki be afite muvandimwe we ariko abo bose ntibanamubona nibura ngo ajye no mu rugo arye ni umuntu wibera aho ngaho gutyo yinywera ibiyobyabwenge mu kanya twamufatiye muri operasiyo yafunzwe yongeye yagarutse yabisubiyemo ngira amahirwe akayabona nayabonye nayo yagiye mu gitega yanyweye yagiye hose yanyweye ibyo byose ni ibintu abantu bagomba kwiyitaho mbere ya byose amafaranga Imana yaguhaye ibyo wabonye ukamenya ubuzima bwawe ikihutirwa si ukujya mu nzoga si ukujya mu itabi naho ubundi rero nyine umubiri ni umubiri iyo utawufashe neza nyine urananirwa ugapfa biranashoboka ko no mu byamwica nyine n'iyo nzoga yaba irimo simbizi simbyemeje nubwo hamwe mu baturage birinze kugira icyo bavugana n'itangazamakuru ariko mu matamata mu bavuga ko ikibazo cy'ubwiyongere bw'inzoga z'inkorano zicururizwa mu Biryogo ari kimwe mu bikomeje guhitana ubuzima bw'abaturage batari bake bagaheraho basaba ko hakagombye gukorwa iperereza ndetse n'izi nzoga zikaba zamenwa ngo naho ubundi bitabaye ibyo abazakomeza gupfa muri ubu buryo baziyongere. BTN TV mu murenge wa Nyarugenge mu karere ka Nyarugenge mu mujyi wa Kigali Ndindahiro Valence Papi.